ubwo yatwandikiye atubwira kuko yatsindiye perimi yo gutwara imodoka. Yamaze imyaka 5 atarageza ibiro 3. Ababyeyi ababyaye murabyumva, umwana arya agira apeti, tumugurira ibiryo by'intungamubiri, aba specialiste bose bo mu Rwanda baba pediatre bamukurikirana, ariko bikaba ubusa. Ibipimo byose bishoboka abinyuramo, kugezageze no muri Amerika bakamubwira ngo niba hari umuntu umeze neza ni wowe. Ariko imyaka 5 igera atarageza ibiro 3, kandi yaravukiye amezi 9, yaravutse afite ibiro 3. Namwe mubyumve, kurwaza negatife. Icya kabiri, umwana akagira apeti yose, ku buryo twaguraga amata yitwaga Nane yavaga mu Bufaransa, yayanywaga icyumweru kimwe yagiraga apeti yose ishoboka, ariko kugira ngo yiyongere nirobo. Uwo muntu wotekereza ko uyu munsi wa none atsindira provisoire y'Abanyamerika? Wanguye w'isoni umvise gusenga kwanjye, ugiye gikwiye wamayicona sanje. uyu munsi Teta yatsindiye provisoire y'Abanyamerika. Ejo nyamupostinza atwaye imodoka. Ntabwo Satani yarazi ko uyu munsi Teta bameze gutyo, ariko Imana ya Isirayeli yari imufiteho umugambi ukomeye. Yarizi ko uyu munsi tuzotambutsa amashimwe tuvuga ngo Yesu arakora. Mumbabarire mutambuke hano. Bishop, nimba utazusirimba usirimbe ku bwa Teta, turirimbe iyo ndirimbo ngo Yesu arakora, kuko twaramubonye akora mu muryango wacu, mu bana bacu. Kandi mbabwiye uburyo yarwaye bene data biteye ubwoba, ariko Yesu arakora. Tuyiririmbe, dusirimbire Imana. Nuzi Teta wese wumva afite iryo shimwe ahaguruka asirimbe kubwe, kubera igitangaza Imana yakoreye. Kubera icyo kintu nanjye ndahesha Musuke na Clement, hari turo natekereje kandi baheze. Ibyo bihumbi 29 by'amadolari twakuriweho byavuye mu nka Bishop yatanze hano mu rusenge. Amadolari 500 yahaye Pastor Maisha, yarayatanze nimugoroba, dukurirwaho ibyo bihumbi 29. Ihame ryo kubiba no gusarura muri ubu buzima, nuzakira uzabibona. Mwene data, ntabwo nkuzi, ariko njya ngukurikirana, ndaguhesha umugisha w'amadolari 100. Sawa. Ninje waundi wahoraga imbere yawe, nuzuye amarira, garutse ngushima. Ninje waundi wahoraga imbere yawe, nuzuye amarira, garutse ngushima. Wowe wanguye w'isoni umvise gusenga kwanje, nugiye gikwiriye wampaye icyo nasabye. Yesu we, Yesu arakora, nukuri arakora, nubwo
umukozi w'umuhanga Yesu arakora we ibyo ushaka bimenwe nawe Yesu arakora n'umukozi w'umuhanga Yesu arakora ibyo ushaka we bimenwe nawe Yesu arakora Yesu we Yesu arakora Yesu we Yesu arakora Yesu we Yesu arakora Papa Yes. Aba la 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 la. Ha! Yeah, le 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 le. Yo yo. Ba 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 ba. Yo yo. Ba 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 we. Ai! What? Asife! Aïe! What? Hallelujah! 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 Hallelujah!